nyakazi rero yavukiye mu ntara y'amajyepfo mu karere ka nyanza umurenge wa busoro kagari n'ikimirama umudugudu ni kirere anyana twavutse mu muryango usanzwe ababyeyi banjye bari abarimu twavukaga turi abana batatu mu mabwiruka yacu rero hari ibyo twatozwaga hari uko twigishijwe hari uko twarezwi mu mirerere rero y'aho iwacu mu mayaga twavutse n'ubundi tubona amayaga ari girini yari yuzuyemo navuga amashyamba n'igice kinini cyabaga gihinze cyangwa se cyororerwamo akenshi ubuzima bwabaga bwibanze aho ngaho hari kaviiraje gatoya kitwaga kimirama umuntu yashoboraga kubonaho ibikorwa by'ibanze cyangwa se ubuzima bw'ibanze twavugaga mu mayaga aho bitaga inkongwi nta shuri rya segunda ryahabaga kugera wenda mu myaka za mirongo icyenda ubwo ababyeyi batekereje kwishingira ishuri ayo bitaga amashuri ya purive cyangwa se amashuri yigenga amashuri abanza rero twayize aho ngaho aho bitaga ekwiti prime ya gitovu tuyiga mu buryo busanzwe aho ubyuka ukajya ku ishuri ugasanga hari ntago nayo ngiye kubyita intebe yabaga ari amatafari yabaga yubakishije yubatse aho ngaho mugashyiraho udusambi twanyu mukaba mukicaraho mugakurikira mwarimu ari imbere arimo kubigisha ariko nko kuba bibona ikintu cyantangaje cya mbere cyangwa ntekereza tekereza ngubu kikantangaza nuko mbere yuko mutangiye hari ifishi babakoreraga iriho umwirondoro wawe iyo fishi ndayibona yabaga ari umuhondo yuzuzwagaho amazina yawe ay'ababyeyi bawe aho wavukiye myaka ufite n'ubwoko bwawe ubwo ubwoko ku mwana bwatangiraga kuba idantifiye cyangwa kugaragazwa ku batangiye ishuri iyo fishi rero yagukurikiranaga ubuzima bwawe bwose bw'ishuri kugera urangije segonderi cyangwa se n'ahandi hose washobora kugera ndetse ikanagukwicana kugira ugiye mu mirimo kuko yakoreshwaga mu gutandukanya cyangwa se mu kuvangura abana b'u rwanda wasangaga hari ikindi gikorwa cyakorwaga cyo kubatandukanya mu ishuri kuva mu wa mbere wa primaire abana bamwe bakaba bagira bati ubwoko bujya aha ubundi bwoko bujya aha cyari igikorwa gishishikariza cyangwa se gikangura ubwonko bw'umwana cyangwa kibutsindagiramo kuzagira urwango kuko iyo umuntu amaze kubatandukanya mwarumwe ibyo ari byo byose mutangira kubona ubu umwihariko afite ikintu runaka kitari cyiza kubatandukanya si utwakoreye muri ubwo buzima ariko ugasanga ababyeyi bacu baba barabumenyereye bakagira uko bakwigisha bakakubwira uko witwara bakakubwira uko ugomba kubyitwaramo ndetse bakanategura uko icyo nakwita nka plani bi kuko mu mashuri iyo afishi ya abana uko bazatsinda ntabwo umuntu yatsindaga kuko afite ubwenge ahubwo yatsindaga kuko ari uwo mu bwoko runaka niyo mpamvu wasangaga iyo twakuraga tugera nko mu wa gatanu mu wa kane mu wa gatanu ababyeyi batangiraga gutegura ko ushobora kutazatsinda ikizami cya leta atari uko wabuze ubwenge ahubwo wari ukubera ubwoko runaka bakwanditseho kuri iyo afishi bigatuma rero batangira gutegura bakavuga ati tangira wige utegure kuba wazajya mu isiminari kuko aho bafataga abana b'ubwenge ntabwo byari cyane yuko bafata bakurikije ubwoko ndabyibuka neza hari mu gitondo karindwi mata nari mbyutse ndimo gukama umukozi w'ibacu araza ndikuryayo aku bita ijerekani hasi habyarimana arapfuye. icyansi nari mfite nayo ikomeje ariko inka nari ndimo gukama niva munsi ndebuka ndakomanga mbwira ababyeyi niyo habyarimana arapfuye buri muntu wabwirwaga iryo jambo yarasaraga ababyeyi basohotse mu cyumba biruka hari mu gitondo kare kare batuvuze ngo iki ntimvuze ko habyarimana apfuye habyarimana ni habyarimana arapfuye kandi ubwo habyarimana ubu ngubu ku mvugujije abanyarwanda tukaba dufite iyo bashaka nko kuvuga perezida Burundi wavuga ngo nti habyarimana w'iburundi ndanguka avuga habyarimana wo mu bufaransa ukumvaga ko habyarimana igare perezida ari we habyarimana kumva ari we umuntu nkungu arapfuye ni sakire rego nsibyarabyibagirwa papa yahise avuga ati yari avuga ati amfe wenda igihugu kigiye kugira amahoro mama we avuga ngo turashize n'ayo magambo papa yahise asohoka mu rugo ajya ku gasantire gukurikirana amakuru natwe dusiga mu rugo n’icyo bakinshi mu gutaha tubwira yuko wari ari buri umuyesitiri wa kominintu witwaga kagabo aciye aho ngaho ndetse aramumenyesha ati niko nyamwasa we uri ngaha bene waho bamaze kwica umubyeyi w'igihugu urumva umusanze mu bantu benshi ni umuturage wibereye mu cyaro umushinja yuko bene waho bamaze kwica umubyeyi w'igihugu urumva enturage iri aho ngaho icyoba babisobanuye kagabo rero yari arimo kugenda ashaka ba consel abitwaga ba consul ni nk'abayoboraga ama segiteri abashishikariza yuko batangira gutegura ubwicanyi kuva uwo munsi rosette avrir ni ryo joro rya nyuma twarahe umunsi iwacu kuko twatangiye kujya turajya kurara umusaza yitwaga siridiyo twari duturanye yitwaga dionise twari duturanye hepfo y'iwacu nawe akaturaza mu nsi no mu bitoki kugira ngo abantu batagira icyo babamo iryo joro twavuga mu gitondo dusubira mu mago ariko umutekano wawe watangiye kuba mukeya ndibuka umusaza akaremera yari umusaza twari duturanye niwe wishwe bwa mbere yicwa n'umugabo witwa ntahayo naba ari umunabe ntahayuwo mu kutujijisha baraza baramufata bajya kumufunga ndetse karemera arashyingurwa bisanzwe ariko ibyo byari nko kugerageza no kureba reakisiyo abantu bari bukore abantu rero batangiye gutangira gutekereza guhunga kuko ibintu byari bitangiye kuba bibi nibuka yuko itariki icumi mu gitondo banyohereje kujya gusura kwa marume witwaga bigira mu ngo wari hirya y'iwacu inyuma y'uruguri harimo ahantu hanini harimo uruguri twashobora kuragira ngezeyo dusanga baraye amajoro ngo bahanganye n'ibitero babyitaga ngo biva bugesera na dutabo ngo iwacu urebye twabaga duturanye n'akanyaru ka tugabanya n'ubugesera ndetse n'ikindi gicari dutabo dutaboneho hari ahubatse rura ruganda rwa kinazi rw'imyumbati rw'ifu y'imyumbati atubwira ko rero baraye bahanganye nabyo babikumira ngo byo kuza kubatwikira no kubica icyo gihe abantu babaga bakiri hamwe ayo marondo abantu babaga bakora abahutu n'abatutsi babaga bari hamwe ariko denku twumvise nigeze aho ngaho amaze kutubwira ibyo induru ziravuga ati abanyabugesera barambutse abanyabugesera barambutse bivuga ngo interahamwe zirambutse zije kwica nibwo tubwira ati ngaho nimwiruka nkimuhunge nagiye ngiye ndazamuka ntumbira gusubira iwacu ndibuka ko nageze ruguru y'urugo rwe ntura n'abagabo babiri bafite imihoro ntabwo nari imbazi barambaza ati se ese uvuyehe reakisiyo yihuse numva yuko nimvuga ko mvuye kwa giramungu bashobora guhita banyica ndamubabwira ngo mvuye kwa damaseni umugabo bari baturanye uwo mugabo damascene akaba na mukuru wa nkahayo nahahayo ya ntera amwe yari yishe umuntu wa mbere iwacu aho ngaho kimirama mvamve mvuye kwa damascene ni yego ngo ngaho ugende ndakomeza nageze iwacu rero nsanga nyine ibikuba byacitse ntibaza aho undi ntibazi niba ndi muzima deni ninde uzatangiye kuvuga ko abaza kutwica baje nka rero twamaze kwitegura tuhita tugenda tariki icumi z'ukwezi kwa kane twambutse twavuye aho kimirama iyo wambuka twagannye abantu benshi twari duturanye bahungiye burundu kuva mu mayaga i undi isi kure cyane ubwo twambutse tujya kwa sogokuru aho bitaga umutima ubu ni mu murenge wa ntungwe n'ubundi mu karere ka ruhango tumaze kwambuka umugezi witaga rumere tugeze hakurya ku gasozi twiteganye n'iwacu nibwo twabonye inzu wazishumitse kumwe na mama n'abakozi baduherekeje papa we yari ari inyuma yagiye kuzana inyana z'imitavu ziza ziri mu ruhongo ziza ziri mu kiraro hatwitse tureba twari tumaze no kugenda urugendo rutari rutoya tunaniwe twicaye turimo kureba turabibona ko hahiye ntitunazi niba papa utubyara nawe yaje mu gihe tugitekereza ko wenda yiciwe aho ngaho twamubonye azamuka n'inka zishoreye na ya mitavu hari imyanya imwe yari imaze nk'icyumweru ivutse ntiyashoboke kugenda igihe ahantu hanini yarayihetse ku bitugu araza rero turakomeza tujya kwa sogokuru ndetse habaga na mwami witwaga bizimungu imiryango yacu hariya yamumaga yari izwi cyane abantu babo barayizi abazabona iyi videwo wenda bityo gihe bazayibuka bageze twageze kwa bizimungu rero turaharara iminsi ibiri dutekereza yuko wenda ubwo batwitse birangiye turi busubire iwacu ariko siko byagenze kuko ndumva nko ku itariki cumi n'eshanu nabo situwasiyo twabagamo zo kurara amarondo n'ubundi nabo bararaga amarondo bavuga ati dukumire abava za gitovuye iwacu abava za ntemba za bugesera baza kwica twe twumvaga ko hari abantu bava ahandi baza kwica ariko rero ma ahubwo babaga basambutse cyangwa bitandukanyije natwe aho rero twamaze iminsi nk'itatu n'itanu kugera ku itariki cumi n'eshanu baza kuvuza indoti n'undi n'abandi n'ubundi barambutsa baje aho ngaho imutima turongera tufata inzira tugana kuri komine ya ntungwe ahari abantu benshi abatutsi benshi bari bahahungiye ndibuka tuhageze twasanze hariya aho niba ugigera za kinazi aho bita ikinazi hahi huzuye abantu pe ahantu hose komine huzuye abantu hejuru ku kigo cy'amashuri huzuyemo abantu bitwaga kuri Adento nta musarani nta mazi nta byo kurya hari abantu nk'ibihumbi nk'ijana bari amayaga yari atuwemo n'abatutsi benshi kweri. tuhageze rero inka ziri aho abantu bari aho nta kwikinga imvura ntaho kwikinga izuba Mbega abantu bari muri situwasi ikomeye iwacu rero bahise bafata icyemezo cyo gukomeza tujya kwa data wacu ikareba ikareba uvuye ubwo kuva mutima ugere ikinazi ari nk'ibirometero bitatu twabigenza n'amaguru tuva ikinazi tugikareba harimo nk'ibindi birometero cumi na bitanu nabyo tubigenda n'amaguru tujya kwa data wacu buri muntu wese yahunga agasanga ashaka kugera aho asanguwe hakiri umutekano kuko kugenda tutazi aho tujya reyiroma cyangwa tutazi ikidutegereje ejo aho ngaho ikinazi rero ni naho twatandukaniye n'inka zacu twabonye yuko bitari bukunde gukomeza dushoreye inka tuzohereza ahantu bitaga isari tuzohereza muri ibyo bice hari abantu bene b'inshuti zacu twazoheje kugira ngo bazaziturindire twe twifate inzira tujyana kareba twageze kareba kwa data wacu turaruhuka jenoside yahita arahatangira ariko naho kirima yari nk'iyo tuvuyemo twahamaze nk'iminsi ibiri rero naho induru ziravuga ziti abantu barambutse baje kwica tonge dufata inzira bakareba tugana ruhango kuri superefegitura hari icyo bita agasuperefegitura ya ruhango yayoborwaga n'umugabo witwa koloni koloni wagerageje kugenda aburira abantu ati ''muva aha bagiye kubica ndetse aza no gukurwa ku busuperefe icyo gihe kuko atashishikarizaga abantu jenoside tugeze mu ruhango rero twaraye kuri superefegitura kugera tariki makumyabiri n'ebyiri z'ukwezi kwa kane aho kuri superi fagitura hatangira no kuzanwa impunzi bavuga ngo abo zivuye zabyumva abo rero na bazana urwango rwa rundi rurenze kamere bakatubwira ko bazatwica ariko tukizera yuko superi koroni ari buturinde kuko wabonaga dmwe atanga ihumure tariki makumyabiri n'ebyiri rero sinzayibagerwa hari kuwa gatanu nibwo wabonaga ko mu ruhango jenoside iri butangire ariko birananirana kuko bavuzaga ngo indi ubashaka nko gutangiza kwicana hari mu isoko ririmo abantu n'ibihumbi ruhango ni ryo ryari isoko ryanduye mu rwanda riremwa n'abantu benshi ukanahabaye akavuyo birateza akavuyo barabiretse ariko koloni aza kutubwira ati muva ngaha igihe cyarangiye buri wese ajya aho ashobora kurokokera twafashe inzira tujya muri famiye y'inshuti yacu iri mu ruhango twari tuhizeye kurindwa byaba ibyo kuvuga ngo murajya muri bene wane byari byarangiye kuvuga ngo murajya jenoside ntiratangira byari byarangiye ni ukuvuga ngo mwari mugihe noneho kwemera kuba aho ngaho jenoside ikaba mugategereza ikizabu bibuka ko data wacu usesonga we yafashe inzira ajya ishyogwe muri cya kigo cy'abaporoso nakubwiye ko iwacu twari abaporoso bakomeye bajya kwa musenyeri musabyimana ahajyayo n'umuryango we marume bizimungu ajya kwa padiri kibingo hariya mwita kwa ari iza nyirimpuhwe ari kumwe na murumuna na we papa na mama n'abana ba mu bane n'abana natwe batatu bo mu rugo batatu na muntu na mama witwaga mameya tujya muri iyo famiye aho bita kwamamasarehe ni mu ruhango umukecuru uzwi hari intera zikomeye pe twumvaga yuko indabyo ko izo hamwe abantu bashobora kuba baporoteje kugera jenoside irangiye hariyo misherine misherine navuga ko ari wowe wari namba wani mu ruhango mu ntera yagiye mu gisirikare aravanwamo yari afite imbunda yari intera itoza izindi twumvaga yuko abo yatoje nawe ubwe bashobora kuturinda kandi afite n'abavandimwe nabo b'interamwe zikomeye ndibuka uwo bitaga rimbu niba mbyibuka neza yaje no gufungirwa ibyaha bya jenoside harimo uwo bitaga kabiriti harimo uwo bitaga hamada abo bose bari abavandimwe be twumvaga yuko turi potije muri iyo famiye twagezeyo tariki makumyabiri n'ebyiri ukwezi kwa kane ari kuwa gatanu ariko muri iryo joro ryo kuwa gatanu nibwo twumvise amamodoka agenda yuzuye interamwe ziririmbo ye tubutsembatsembe ye tubugandagure bakoreshaga n'amaterime ya ya kirundi kubera impunzi zabarundi ubasangaga ziri muri bice nyuma y'intungwe hari hari impunzi nyinshi no mu ruhango hari impunzi zaraje kuva kera nazo zanagize uruhare rukomeye muri jenoside yakorewe abatutsi muri bice iryo joro twumva izo ndirimbo mu gitondo twumva yuko barayibishe umusaza witwaga bikoro niba nibuka neza abana bo mu ruhango bo amazina sinyibuka neza kuko siho hari iwacu ariko nk'umuntu wakurikianag ibintu numvaga no? no bishoboka bikora maze kwicwa baranatwika jenoside mu ruhango iratangira amaduka mu ruhango arimo gusahurwa gu ayabatutsi byensure niabana bato ukabona bari rukanse bazanye nk'ibikarito no? byuzuyemo ibintu bavuye gusahura abandi barimo kujya kuzana kwa ngo ibiceri bya hiya ariko nyine igiceri kirashya ariko ntibiceri ni amafaranga ya kera yabaga akoreshwa icyo gihe ugasanga abo bana bishimye interahamwe zirimo kwica abantu aho turi interahamwe zikaza ari nk'icumi makumyabiri zije kurya zikanaganira bizaganira kubisha abantu umwaka avuga ati hari agateye umukecuru nateye inkota sha nde ati hari umwana anakubitse ku kibambasi nda ati nishaba ntumagana nda ati nishaba ukumva imihigo yabo n'ubutwari barimo kurata aho ngaho ni umubare wabo bishe abo bishe nabi abo bagize abo baviyoye ibyo biganiro by'ubwabyo mpuziko namwe ari iyorosoro cyangwa aricyo kibategereje yabaga ari itoromatizime ku rundi ruhande ukabona bazanye inka ukabona nk'akaguru bagakase kakiriho nk'uruhu n'ubwoya bwarwo ugahita wumva uko iyo nka bayishe ukumva bakataga buri wese afata icyo akatajyana ari naho iwacu batubwira ati muramenye ntumuzarire kuri ziriya nka kuri ziriya nyama icya mbere mu mico yacu ntabwo twaryaga inka iyi nka wayinywaga amata ntiwayiryaga byari imyumvire y'icyo gihe waba uba ubona kubyumva ariko ibyo icyo gihe niyo myumvire twari dufite ariko icya kabiri ukatekereza uburyo iyo nka yishwemo rw'agashinyagururu ukanatekereza yuko wenda umupanga watemeshejwe umuntu ari nayo batemesheje kuri iyo nka tukavuga tuti rero tukabwira tutireka adatwe ntiturye inyama bakadutekere ibisheba n'ibindi nk'ibyo ngibyo ariko nyine kari ako gahinda ni shavu nshapu ni iyo taromate zimwe murimo kuviva ako kanya ndibuka rero mbona ubwa mbere umuntu wishwe muri jenoside nari mpagaze muri iyo nzu ni inzu yari iri hafi y'umuhanda wa kaburimbo uriya aho bita mu gataka hariya hari gare ya ruhango ubu hari gare ya ruhango hari gare ya ruhango irangiriye neza ni inzu yari ihari aho hafi baraba aba kuye bajya kuhashyira iriya gare mpahagaze mu idirishya ndeba ku muhanda tureba iyo tubutsimbatse mbiziho nta mwe zigenda mu bikundi zambaye amashara zambaye imicaca zambaye ibintu nk'ibyo ubona koko ari abantu bari sovaje ari abantu bateye ubwoba hari imodoka y'akavatiri y'umugabo witwaga gahini gahini nawe yari namba atu mu bajenoside yo mu buvangu yari yarakuyeho shampuma ku buryo yagendaga yasakuzaga cyane iyo yasakuzaga buri mutu ari hose yagiraga yahungabanaga imodoka rero yasakuze iraza isa nk'itambuka itambutse hari agakecuru kari karimo gutambuka rwose ubona n'agakoni ubona ko ari umukecuru pe ihita isubira inyuma gahini yavuyemo yari afite imbunda nawe ahita urasa mu maso ubu ntitwiki natwe twikubita bita hasi aho twari turi mu nzu nkumva ukubise nk'amasaso nawe wumva ko rikugezeho twese turagwa turahungabana mbambubibonye umuntu wa mbere hari kuwa gatandatu wa ritoki makumyabiri n'eshatu z'ukwezi kwa kane mu bwicanyi bwabaga mu ruhango ibyo byarakomeje abantu bakomeza kwicwa gutyo mubabona nibuka yuko ubwo ku cyumweru biraba bigenda gutyo ntawe usohoka ntawe unyeganyega ku mbere haza igitero cyagombaga gusaka gusaka abantu babatutsi bijishije hirya no hino icyo gitero kinaza ariko hari ikindi cyagiye kwa padiri iri kibingo hariya mwita kwa yezu nyiri nkuwe cyari cyagiye gusohora abantu bari bariyo icyo cyagiye kwa padiri nyiri nkuwe hariya kwa yezu nyiri nkuwe gisoramo abantu kijya kubicira aho bitaga kwikomeye ne tangwe hari agashyamba kitwaga pinusi bahitaga muri pinusi muri abo bazamuka bazamukanywe bari abantu ba nka magana ntabwo niba uku mubare ariko urebye ukurikije n'ibyo twabaganiraga wumvaga ko bari nko muri magana muri abo bazamutse harimo marume bizimungu na murumuna we tomasi bari bari kwa padiri kadiri we yari umugabo w'umukire mu mayaga yari umuntu wafashaga abantu wagurizaga abantu akora afite nka banki we bahitaga banki do mayaga do mayaga ni aka bari baramuhaye kuko yagurizaga abantu bose amafaranga yo gukora ufite kwiteza imbere mu bucuruzi abarimu bagenzi be bakeneye ibyo bitaga amagare amagare ni nk'akadekuveri kazaga akagwa nka kensimairi wazahembwa ukamwishyura wenda ushyizeho nk'igihumbi cyangwa magana atanu yari afite amafaranga rero ageze ruguru aho kwipa intusabwe ntiyamwata ariko mureke ko nyicanda abaha amafaranga baramureka bamujyana kumufungira kuri komine itambwe aha wari ari buri munsi watambwe yitwaga mugaga amubwiye ati ndaguha amafaranga yose ushaka unjyane kwamama sale aho twebwe twari twihishe buri gumesesiri sinziho amafaranga yamuhaye ku byo ari byose amafaranga yakomvikaga buri gumesesiri kureka kukwica kwica yabaga ari menshi aramuzana amugeza aho ngaho we bamushyira mu nzu yo munsi y'urugo itari yuzuye akajya aba muri parafo icyo gitero rero cyije hari icyabajyanye kiba ikibingo kibingo kuri kizihiza kwa heza unyumuwe hari n'ikindi cyazaga gisa ku rugo ku rundi nubwo urugo rwacu rwarwo rurimo intera nkwi zikomeye ariko baratubwira ati ni mujye munsi y'urugo harimo akantu k'agashyamba muremuremo kibanze gitambuke cyaratambutse kiragenda ariko kuva uwo munsi ngewe na na mubyarongi twagafisi twarangaga namurushaga icyumweru kimwe njye ngena vutse rovenisenke z'ukwa cumi n'abiri we avukaro promiye z'ukwa mbere wumva twasiganagaho iminsi batubwira ati irohomwe bwe nk'abana b'abahungu mujye mujya kuragira muri ako gashyamba inka zo muri urwo rugo muri kumwe nawe uda arabudara n'umwana nawe twa we yari yavutse nk'inani na kabiri cyangwa inani na gatatu we yari muto kuri twebwe ariko tumurusha nk'umwaka umwe mujye mwirwa hariya mu nka mugire muri ako gashyamba twaba agaturage nibwo nyine twabonye jenoside nyirizina abantu bakaboroga abantu bakabica twumva bakabirukankana ku misozi tureba bajya kubica abandi bihishe mu masaka buriya masaka yabanuye abatutsi cyane mu gihe cya jenoside nyine noneho Santa yavi ya jenoside nyirizina ibyo byarakomeje kugera ku itariki mirongo itatu z'ukwezi kwa kane hari ku gatandatu turabyuka n'ubundi tujya twe kuragira nk'uko babiri tubwiraga, bigeze nko mu masaha kumi n'imwe baza kuduhamagara ati dadi na fisi nge niyitwaga dadi mu buto bwanjye niko abanzi mu buto banyitaga na fisi ubwo ni mu nkuze ati muzamuke tuzamutse karera saa kumi n'imwe saa kumi n'imwe turazamuka tugeze mu rugo aho twabaga dusanga intera nyinshi ku irembo hari akamodoka kwitwaga kabahiza nawe yari intera nk'imuruhango yayara akabuhuje kariya kavatiri ariko ganafite butu isa nk'ika ise inyuma dusanga abasohoye barumuna abanjye nabo babyara abanjye na wa mutante mameya witwaga mpameya yitwaga nta nta kimuruta ariko tukamwita mameya kuko yari cyane dusanga babashyize aho ku irembo aha ngo twinjire muri iyo vatiri ngo bagiye kudusubiza mu byacu ndabona zose ababyeyi barihe ngo ubu babajyanye babe babajyanye nka saa cyenda twinjiye muri ako kavatiri ya ntera mw'inkuru mu ruhango misherine yicara imbere uwo kabayiza yicara imbere n'abatwaye twebaturundaho twari abantu twegwe batatu abana batatu b'iwacu bane b'abakuze ubwo ni barindwi na mameya wa munani

hariya rero niho hari komine itambwe muri ako kaguru bahatangiye kuba saa kumi n'ebyiri saa kumi n'ebyiri wenda zirenzeho iminota mbona bacanye ikinyoteri kituzamura aho ngaho aho rero tuhageze nibwo twasanze intera zose z'iwacu hari buri umuyesi uri kagabo kagabo karori kagabo sharire yari buri umuyesi wa komine ntongwe igihe hari umuntu wagombaga kudushakisha hasi hejuru we yumvaga jenoside itaba yavuga yuko itaresheje igihe cyose atarabona famiye ya Nyamwasa cyangwa famiye ya bizimungu cyangwa famiye ya sesonga kuko abantu yari azi yari abazi by'umwihariko kubera yuko mama mukamtara na bizimungu marume bari bariganye nawe na kagabo kandi bigana ariyo poromosiyo ya mbere ibonetse aho ngaho iwabo numva abana ba mbere bagiye kwiga aribo ba mbere muri ako gace barazwi amateka akatubwira ko iwabo kwa munsi iwabo uwo kagabo bari barabakene bikabije bya bindi twakwita abahanya cyangwa abatindi nyakuge bikavugwa yuko iyo yajyaga ku ishuri bose bagendaga n'amaguru nta modoka zabagaho icyo gihe isogokuru yamupfunyikiraga nk'uko yapfunyikiraga abana be akamuha imitobe akamuha amata akamuha n'impamvu y'ibiryo bagenda barya kugera bageze ku ishuri kagabo rero kuba yarumvaga yuko izo famiye atarazibona ubundi yakagombye kuzitura iyo neza ariko we yumvaga yuko nta kirarabo twari hari interambwe nyinshi pe intambwe zikomeye zose zo muri ntungu zari zazamutse kuko amakuru y'imiryango yacu aho yarire bahamenye baza gutegeka intambwe zo mu ruhango ntabwo bazitegekaga ni ibintu byikoraga twageze aho tubona koko zirahuzuye papa na mama nari nakubwiye ko twageze dusanga bagiye ngo mu masaha cyenda bari bicaye bari babicarije mu kamodoka ka toyota sitawuti y'umutuku sinzi nyirayo bari bicayemo hasi barambije bagoswe n'izo ntera natwe bataba tugira ngo ntituvemo twinjire muri iyo toyota sitawuti ngenda badushyize ku murongo njye ngenda imbere ni ukugenda imbere mu ati bagiye kutwica ntimwiruke ntabwo nuri iyi modoka naciye ku ruhande rwayo sinanibutse no kubwira abandi inyuma iki nacyo ni igikomere mporana ngavuga ese kuki ntababwiye wenda ngo twiruke wenda iyo mbibabwira wenda twari kurokoka cyangwa hari kugira abarokokamo naciye iruhande rw'imodoka ndagenda hirya gato ubwa ku icumbi ryo uwo ari buri umuyesitiri watambwe ntabwo ari ahantu hanini abatuye mu ruhango barahazi harimo akantu k'agahuru nihisha mwaho ngaho kuko sinagombaga gukomeza n'iyo muvuma y'abantu bari aho nibwo nagiye kumva numva baravuze ngo papa ntindwanyi kandi azi kwiruka ngo ntibamujyana mu modoka ngo yaza kubacika nibwo bafashe icyemezo cyo kumuvuna amaguru bafata amaguru ye bashyira kuri karisoro z'imodoka baravunagura arataka birumvikana ntibyumva barangije batse imodoka barabajyana mu kubajyana nanjye nibwo namanutse reheruma numbaga ntazi yongi mpanuka rero nsubira hariya hari sitasiyo iriya sitasiyo mu ruhango n'ubundi mujya mubona mu kumanuka rero naje gukubita n'umugabo yitwaga muhammedi ni muri muntu wababandi azanjye nani ni we ngo yaje aje gukurikira ngo arebe icyo bagiye kudukora abonye ndetse nari nta mubonye abaranshikuje yashikuje ahita amufata ku munwa amuryango ceceka ameze igikote yari yambaye arakinyambika turamanuka dusubira iwabo ariko ntitwaca twaca kaburimbo ducari munsi ya sitasiyo iriya sitasiyo nakubwiraga harimo agahanda gaca no ku ishuri ry’imyuga sinibu kuko baryita ariya shuri yo mu ruhango remeru nyabagita menya aremeru yicaye rero inyuma harimo akantu k'agahanda kagenda kakaguhindutse kuri ya gare nshyashya ya ruhango arahacisha tugeze hariya hubatse iriya gare ngira n'indi imbere ye kandi twenda kugera iwabo twahuye na marume bizimungu na murumuna we rero bamubwiye yuko batujyanye kuko yari yasigaye aravuga ati nta kintu nawe asigariye kuri iyi si kagabo anyiciye umuryango wose avamo aragenda twarahuye baravugana ariko ngo isi nabi menye kuko ntakomeje ndagendagera mu rugo wenda n'iyo bambona bari guhindura ibitekerezo bakavuga ati wenda ahita kamwe karokutse kanatwe tugumaho bizimungu rero yahise azamuka aragendagera ahantu bita mu gatengezi mu gatengezi niho hari umuhanda ujya ikinazi ajya kuri bariyeri yaho arababwira ati ngende umututsi umugabo witwa kagabo buri umwe wese wa amariye abantu ndashaka mu ntegerere ifite injyana ikinazi guhangana n'iy'imbwa kagabo iryo jambo yababwiye ibyo nabibwiwe n'umugabo witwa ramazani ni umuhungu wa kwa shabani ni we shabani kabutura wo mu ruhango ni abantu nabo bazwi iyo ari kuri iyo bariyeri ngo bamubwira ati oke ngaho utegeze imodoka iza ya mbere turayigutegera hamanutse akavatiri kari gatwawe n'umugabo witwaga matabaro habibu yabaye intera amwe yari atuye ikinazi nawe yari afunzwe agatirwa ibyaha ibihano aza gufungurwa agatwaye rero habibu yari azi habibu ni amuzi akihagarara amubwira ati ko habibu we wangejeje ikinazi nkajya guhangana n'imbwa kagabo imariye abantu kumbi imbwa kagabo yayicaye muri iyo vatiri inyuma bahita babwira ati ahubwo niba nzakubura iyi bariyeri nzayitwika nzayirimbura nibwo aba ari aho kuri iyo bariyeri Kagabo yabategetse kumuzamura bakajya kumufungira kuri komine itambwe baramufungiye tariki ya mbere z'ukwezi kwa gatanu baramumanukana bamushyira kagabo nawe amujyana iwacu aho yari atuye umutima bamutegeka kwicukurira aricukurira cyangwa baka byeri yakunda gabyeri atuma umuhe kabyeri nka sezere angije barakamuha baragasezera barangije amukubita amafuni mu mutwe na muri umuntu nawe babatsindaho babahambaho ngarutse rero kuri iwacu barabamanukanye iyo modoka ngo igere ahantu bita gikoma ntugaze ahantu ntungwe ubwo abaze intungwe barahumva bajya gukoresha inama budahatanye n'amavuguru bayavunaguye barabajyana babagezaho bita igako gako ka ntungwe ba ni gako ya bugesera gako ya ntungwe rero niho babiciye uyu muryango wose ee amakuru baduhaye kandi natwe twiboneye ee ni uko bamukubise bamuteye hejuru yari umwana imyaka ibiri bamuteye hejuru amanutse bakatamo kabiri ee bamuhondaguriza izo nkiri n'imipanga adahita bamujombaguriza babyara babyarabandiye nabo bo badesida ku kubahamba babona n'ibyo muri umunawange aza kuvamo ajya mu maguru y'interamwe zari zirimo kubica witwa musonera yari umujandarume ari n'interamwe nkuru aho ngaho iga ko umuntu wari wabaye umujandarume mu ngabo za habyarimana arahabwira ati uyu mwana umwungeye mu maguru nta muntu wongera nta muntu uzamukoraho babica areba bimugiraho ingaruka zikomeye ariko aramurinda aho hafi aho hafi babiciragaga ko hari hisha batante bange batante claire na tante jose ahihishe kandi umugore wa marume witwaga murekatete umwana we mukuru fifi fifi yandushagaho umwaka umwe n'umwana we w'umucuruzi witwaga mwari babishe babumva uko baborogaga uko bariraga ko byose barabyumvaga babiceye nko muri metero icumi y'aho barihishe babishe kuntebe bamwitwaga hategeka ubu ari muri efuderi amategeko nkene ndababonye niba nibuka neza mu kubica rero nubwo kuboroga babyara abantu badusize kubahamba ari bazima ababyeyi babishe uko ntabibabwiye nk'umuntu wanjye arokotse gutyo babahamba mu gicobo kimwe kiri aho ngaho ni gako aho twaje no kubakura tubashingura mu cyubahiro muri iri janse yari irihari kuko twe twabashije kubashyingura icyenda na gatanu imibiri yari ikiri yose warebaga umuntu ukamumenya tubajyana kwa sogokuru mu matungo yo kwa sogokuru ariho twabashyinguye muri uko kubica rero no kwica bo ba marume umugore we kagabo yaje kumenya ko yihisha kwa wahategeka aza kuvuga yuko agomba kujya kumukura yakamwica we umugore wa marume rero avuga ati ni inguma ahangaha bakaza kutujyana bazajyana n'abandi yemera kwitanga ajya kuri komini ntungwe baza kumujyana ku cyobo bita agaseni de kiri ku rutabo hari hafi y'uruganda rwa rw'imyumbati ya kinazi rw'ifu ya kinazi bamwicarayo n'umwana we mutoya bucura baba tante baje kurokoka ndetse tuza gutangira ubuzima bwo kwishyira hamwe nyuma ya jenoside ubwo ariko ngarutse ku ruhande rwanjye ntihagumye aho ngaho burya urupfu umuntu ararurwara nahise ndwara malariya no gukanuka ndakanuka cyane kurya birananira malariya idashira rimwe nicaye rero ndyamye mu rugo hari itariki icumi z'ukwezi kwa gatanu impamvu iyi itariki nayibagirwa ni munsi Mandela muri Mandela mande yarahiriye kuba perezida wa w'afurika yepfo itariki icumi rero ndyamye mu rugo muri umuntu aba yatera hamwe yitwa aza aho ngaho muri urwo rugo narindimu sinzi icyamugenzaga mubonye nariruka nsisubira mu nzu kuko yari anzi ntihari famiye tuziranye atekerezaga yuko n'ubundi yangira nabi ariko n'ubundi mu kwiruka yarambonye ari nawe waje kubwira urwo rugo yuko abacu babishe ababyeyi banjye babishe nabo bari bari kumwe ndabyibuka ko hari nijoro urugo barabimenye ku manywa batinya kubibwira babura ahari uko iyo nkuru nijoro rero nko mu masaha moya nta n'indwara rwose numva umubiri umeze nabi nta kintu ushaka nibwo binjiye barambwira yuko ababyeyi banjye bamaze kwicwa ntayo ari amarira kari agahinda ariko nta n'ikindi wari kurenzaho ariko uko ibyo byakomezaga ni ko wumvaga amakuru buriya aho mwicaye amakuru araza ukumva ngo inkotanyi zirimo kubohora igihugu hirya no hino ndibuka yuko bazaga nk'izo ntera mwiza ivuye kwica kumva batangiye kugera nabo ubwoba atari kwinjira ngo ntimwumve ko zigeze mu bugesera ese mwumve ko zigeze ku kiraro cya rwabusoro aho noneho batangiye kuvuga ni ahantu nzi ku kiraro cya rwabusoro uva iwacu ujyayo nari impazi ni ahantu twajyaga gutemberera hatandukanye bugesera n'amayaga so nabaga mpazi nkumva yuko icyizere gitangiye kuza noneho dutangiye no kubona impunzi zihunga abantu bafashwe amateko birukanka nkari benshi bavuga ngo inkotanyi zirabaga inkotanyi zica abantu inkotanyi ngo zifomboze abagore batwite ngo impinja bakazisekura ngo umugore agapfira aho ngaho urumva abantu nk'abo ngabo ukuntu babigishaga byari ngombwa yuko bahunga muri urwo rugo rero twarimo urumva hari piwa interahamwe za zazindi zenyewe hari n'abandi bari poro inkotanyi batari banashyigikiye yuko ibyakorwaga ibyo byose rero bigatuma haba impaka baganira nk'abavandimwe ariko njye nkumva amakuru hamenye yuko inkotanyi zaje inkotanyi ziri hafi ko bishoboka yuko zishobora no kuzaturokora umunsi umwe rero mpagaze muri irya dirishya ndakubwiye naboneremo barashe umuntu kwa wa mukecuru kuko kuva bamaze kwica iwacu sinongera gusura ibyo kujya muri ka gashyamba nabaga mu nzu noneho nibwo nabonye mu cya gikundi cy'abantu benshi bahunga mbona ni umwana mubonye numva amaso yanjye wenda arimo kumbeshya ntahumirije ngira gutya amaso kugira ngo ndebe neza mdebye mbona ni wa mwana ni we ubu ni wa ni nk'umunawanzi yikoreye agasambi ari kumwe n'abantu benshi barimo guhunga sinatekeje ibintu byinshi sinatekeje wenda ko ari umusimu ndimo kubona sinatekeje ko n'isoko abantu naragiye ntibikanga ndamufata nawe akibona ati da yakubise umusambi hasi amfata ku kaguru nkudashaka ko dutandukana nyine wa ya ntera mwitwa musonera yari yaramuhishe aravuga ati uyu mwana sinamusiga musonera yatwica kuko twese turabizi yuko ari ntakorwaho burya ubu buzima twabayemo nyine hari butangaje musonera kuba yari yagendaga akica abantu barenga magana atanu ariko yajya ku mwana akavuga ati ni intakorwaho ni imana kuba misherine n'abavandimwe be bashoboraga kuba barisha abantu barenga igihumbi ariko yagere iwabo akavuga ati umwana ni intakorwaho ni imana si umwuka gufatwa uwo mwumuna wanjye hakomeje kuba impaka nti natinda mujyana nti ntawujyana sinanatekereze ko nanjye bashobora none kunyica kumunyica ntangire kumubaza ahubwo ni abandi barihe numbaga yuko yankwe nabwiwe yuko bishwe wenda atarishya batari kuko mubonye arambwira rero ati barapfuye barabishe uwo munsi ntemewe ko bapfuye none byakira undi numvayoku gihe kizajya nkababona hmm. ariko uh, uh, hari bihe bigora aribihe birabigoye cyane uh, nagize amahirwe musoneraraza ahita mbona eh hey, nawe uracyariho ati ngaho nguwo muri umuna wawe twe hmm. bahise bakomeza birukanka bahungaga inkotanyi ngira ngo itamusubiza ahandi twari turi turi intera nyinshi zirahunga hasigara abandi bari bashyigikiye inkotanyi igice kimwe rwasigaye mama wabo yari ari n'umututsikazi bajyaga banamubwira yuko ari we mututsikazi usigaye ku isi hasigaye umuhungu we mukuru witwaga ismail utari ijanditse mu bwicanyi hari ubu waba undi witwaga muhammedi wafashe imvura kuri komine akamanukana akasubiza iwabo hari bashyikiwabo rukiamariyemo na safiya na wa muntu w'umunyawabo mutoya twendaga ku ngano twavudara ntabwo rero twahunze gusa uko inkotanyi zegeraga twavuye mu mujyi ho gato yari mu ruhango tujyaho bita bunyogombe abazi ruhango barahazi tuhamara ijoro rimwe ruhango ifatwa cyangwa ihohorwa kuwa makumyabiri n'umunani z'ukwa gatanu uwo munsi rero turagaruka tuzahirije kureba inkotanyi nyine tugeze kibingo urenze hariya ku ndangaburezi hari bariyeri y'inkotanyi hari abasore bane nibo nabashaga kubona tugeze nko muri metero icumi yabo baduhagarika havamo abasore babiri baza badusanga tubaze abo turi bo barivuga babwira bafungura ibikapu basake kugira ngo wenda hataba harimo umwanzi ugiye kugira icyo abakoraho bamaze gusaka umusore ati ese muri mwe bwari nimfubyi mfubyi ariko babandi twari kumwe bari baratubwira ati ntimuze kuvuga ko muri imfubyi kuko ngo ni mu bivuga bahita babajyana ariko ku rundi ruhande nyuma ntekereje njye numvaga badufata nka bukiriye yo kumva yuko niba bari kumwe n'abana b'imfubyi bari burokoke zankotanyi bavugaga uko uzicaga abantu ariko wa muso biba bibajije nyine hari ikintu kikuzamo nawe utazi uko bimeze nahise nkubwira ati kwihishira biranga kwishyira byaranze ntihita ati turi imfubyi atewe n'ande nyereka murumuna wanjye ndahita ndi kumwe n'undi mudamu witwa delifina nawe ahari ari hano i kigali na murumuna we nabo bari abanyamayaga baba bari abamaze nabo n'undi mudamu witwaga gakeye na murumuna we ntitambuka ntitumvubye ntakubeshye nahise mugwamo n'ibyo wambwiye ati humura ntibizongera gupfa iryo jambo ryambaye inkotanyi zambwiye ati nimuhumure ntibizongera ntabwo uzongera kubica ya ira yose wariraga wihishe wihanagura wenda nko ku birimo kumbaho noneho twaraturitse turarira pe na za nkotanyi za protokole barimo za gisirikare kwirinda byaranze bibavamo tubona no hirya no hino haje abandi bumva hari abo twabonaga bane ariko naho hirya habaga hari abandi bihishe kugira ngo wenda umwanzi naza bamenye uko babyitwaramo baraza barishimye cyari igikorwa babona yuko nabo ubwabo cyari kubona ko hari umuntu runaka barokoshye bahita batubwira ati rero tumuzamuke hano nta mutekano mboneye newe imaze gukurwamo haduye ako kanya ntabwo muri aka ahantu hose ngo umenye niba haduye atakira aho hafi hari uwihishe hari ushobora kuba ntukugutere icumu cyangwa ntakagutema utabizi bahita batweriva ki waduvana ikibingo batujyana mu ruhango ariko tugeze mu ruhango batine ubundi nta mutekano murakomeza mu gikinazi hari ikindi gitangaza na hari umusore mu gihe cya jenoside mu ruhango aho mu akantu twari turi uyu musore ntazabone iyi videwo azambwire ko akiriho baramurashe bamurasa mu nda hari ikizu kiri iruhande rw'agasitasiyo kabagariye mu ruhango ukase uriya muhanda ujya kwa yezu nyiri hari akantu k'agasitasiyo iruhande rwacyo hari ikintu cy'ikizu kituzuye umusore arikurura akijyamo impamvu namenyaga amakuru ye abo bana buriya jenoside tushima ibintu byinshi rimwe na rimwe nyine tugomba kubyirengagiza kugira ngo tujye mbere abana bavuga ngo bakajya bafata amavoka bakajya kumutera rero wa nkotanyiwe bakamutera avoka we arimo kurwana no gusubiza amayera mu nda kuko bayarashye yasohotse za voka bamuteye akaba ari byo biryo bimutunga ababikoraga wenda babikoraga bashinyagura ariko ahubwo barimo kumuha risiki icyo twita abasiramu risiki ni barimo kumuha ibimutunga uwo musore naje kumenya ko inkotanyi zamusanze aho ngaho ziramuvura ndetse aje inkotanyi akomezanya nazo ntazamenye yuko aho nabaga ndi hakurya y'umuhanda amakuru ye yangeragaho mu rugo buryo ariko kuva icyo gihe sinigeze mubonesha amaso ariko ibikorwa bamukoreraga nabyumvaga numvise ko hari n'abandi bantu baba neza bajyaga bajya kumusura bakanamushyira n'uduti two gupfukapfuka aho ngaho yari yarakomeretse byari ubuzima bukomeye nk'uko bivuze buriya mwana utari jenoside ari we wishyiramo ingengabitekerezo ya jenoside ingengabitekerezo ya jenoside ni uruhererekane rwavuye ku gihe cy'abakoloni kuri repubulika ya mbere n'iya kabiri rutwubakamo urwango rugera aho tugera gutekereza kurimbura umuntu urwo ruhererekane aka kanya kuva muri mirongo icyenda na kane cy'igihugu kibohowe ndetse na jenoside igahagarikwa ntawe ushobora kubikorera kwa rubanda birimo gukorerwa iwacu mu mago ku ishyiga muri saro tuganiriza abana ibitari byo tubumvisha ibidashoboka tubereka yuko bakandamijwe cyangwa bagize guti urwo rubyiruko rugakora gutyo ariko reka mesaje ntihera urubyiruko we rubyiruko aya matekama bikora uyu mvara kuba utayabonye ariko suri uhishe ahangana iki ku buryo we watakugeraho kutakugeraho ni wowe ugomba kugiramo uruhare kutakugeraho ni wowe ugomba kubigiramo uruhare kandi nakugeraho uzababara wagize amahirwe uvuka ibyo byararangiye ibyo byonyine bishimira imana ariko kutazakugeraho no kutakugeraho ingaruka we nk'urubyiruko ni ugomba kubigiramo uruhare uruhare ruroroshye tandukana n'inyigisho mbiza babyeyi bumve yuko gahunda twa… yatoranyirijwe na nyakubahwa perezida wa repubulika paul kagame yandi umunyarwanda ari cyo gisubizo cyonyine dufite nk'abanyarwanda ku iterambere n'amahoro yacu arambye ariko wanze kubona uwanze kumva ntiyanze no kubona ntawe nifuje kuzabona ikibi ariko uzashaka kota umuriro arawucana iyo ushatse kota umuriro urawucana ibyo bikomeye kwicaniye umuriro muzota kuko uriya muriro si mwiza ndabasaba rero yuko buri wese agiramo amahitamo ye uzahitamo nabi tuzamugorora tuzamuhendahenda ariko nanone nturengwa umurongo ntabwo tuzagukundira twabonye byinshi kandi tuba twaciye muri byinshi kandi twarabibonye ntabwo dushobora kugukundira kubidusubizamo ariko sipesifikomo yawe ntituzagukundira kuzabijyamo kuko twabaduhombye twaba ari zero waka wa mugani wawe iyo zero waka ntabwo twayemerera